aba basore babuze amafaranga ariko ngiye gushaka ikindi kintu mbategeka ngeke ikiwe ehe nkeneye bonze twande man kandi turi bishumi Eshe tu mana sikuno bimeze comments ungana ni ngiye nyine cyacana cyanje cyagiye mu noza mana za gisenye ubu bivuze kusigaye wirarana ndumva ari hatari kabisa mana ubu ngo ubuno kuba ko icyano tagifite gabisa yego mana shasikuno sigaye meze mana karumye cyabaye danje mana ubwo mba meruka niki niki dore Ako sese burambonye nk'icyana kikantamo akintu. Ari bukuntu nigenza nanjye ubu bwo byarandaburanye. Iyi ni atari ubu ngubu kabisa. Ubu ahubwo twanagira ubukubona birimo no kugenda bwira twazashaka undi mwanya tujya hari kuzuriza statement. Mana. Ahubwo ibyo bintu ni byeka dutambike no amagara makaritsiye. Amasaha ari kwira nzabwo muhamagare nze muteho na kadeja twaza kumvugisha dore n'iki n'iki ntago bari kuza. Ni uwo muzigo mite nkutambikana hari icyo bitwaye se mana yanjye Jacques yanyandikiye n'abafite ibangizi ko banyandikiye bambuze mana we noneho ya gahunda nayishe se ubunakererwe n'iki we mana we noneho moto ndayikura eka amasaha yafatiye mana dore na saa yine zingereyeho I am finished. Umuntu wumva iyi mini yakwikofi kurya ntekera taxi voiture akangura kuri uyu muhanda nahezeho nayitege nta kibazo ngo tuhita tubyuzuza
Man, what can you go fishing? I am finished. You coffee session, I'm sorry, wait. Nico, you have been so good to call me coffee. Eh? Yes, I got taken as a way home. Eh? I know pretty telephone to Dama for us. How could you think I would budget in it? Can you hear this? Eh? Magic to give a come of Ranga to put it on. Can you hear this? Look up your army, what are you? Send down on Joe Mamache, take a safe at this again. About way, and I hear you. Ndamubuza se? Agenda n'amafaranga we. Ha! Aba basore babuza amafaranga. Ariko ngiye gushaka ikindi kintu mbategeka. Mbategeka iki we? Ehe, kene bonds. Nga basore umuntu umva we yamini yakumbaraga. Aba ari we uza anerete. Uwo nguwo we turagenda na mbere bonds uko moto nayibuze. Hanyuma tugende n'amaguru ambere bonds awa. Waleman, kandi turi bishumi. Akubera umukobwa. Bora turakomana birazamo oya nanye ndagukoma iyo bwo turabireba ahubwo nangira bebe kitancikara acyubwo turabireba ubwo turareba nange nawe noneho ubwo uri bumukukane oh